Agafone kanjye ngiye kukarya. Ejo bundi umuntu yaramfashe arantuburira, arantwika, arambeshya, arangije ampereza kino ngo ni telefone. Ubu ngubu kanze nkwereke, nanjye kanze nanjye nyitubure, urumva, nyizinge neza mu kamvirope. Nindangiza kuyizinga neza mu kamvirope, nyishyire inyuma, naza nanjye ndaza guhita mwemeza. Ngende mpite muraburiza, nanjye ndayitubura tu. Akazi kariya nako kaba kananyishe. Salama toto. Basi. Ugiye Kigali se? Mvuye mu kazi mani, mvuye i Kigali ahubwo. Rero urabona hose turi i Kigali, hari Uganda, Abantu bari kubigenda nk'umuntu wiviriye ibyaro. Hafi sha nuko. Ubwo se tonto, hano nari mfite akazigo mani, wakagura se? Akazigo bwoko? Agasimati mwana. Agasimati se? Y'amafaranga ndayafite, kano nahita nkagura bira. Ariko ndabona ari na neza mani. Njyewe nose nawe ufite indi simati mani? Mfite hano hari akantu kariya, indi nayisize ku muriro, aka ni agato wamba nkoresha biriya. Mani rwose nyine aka ngaka Ariko byaba numingi ukanga kugenda. None se iyi ngiyi mani ni iyawe se, ko mbona ifoto iri muri mani ni umuntu nkarashe mwana, ahubwo ugera vuba mwana. Akasura shaka ngayo sasa tubisoze. Njyewe nyihere Njyewe imizigo nk'iyi njya nyigura. Nyihere 20,000. 20,000? Akare. Reka nguhe 10,000. 10 mani? 10 waba musasa. Nasa si isaha yo ugenda unywe byeri n'itabi ndabona. Ariko uranangeka niyo ngiyo. 10,000 ugereka ni? Abanze nige n'agaselfie ndebe. Ndabona ari sawa rwose. Okay, ngaho ibyo nyoherereza. Gira fa mani, ariko mani umuntu. Sawa ntacyo. Ntacyo genda yemeye. Ubase. Ariko nyine ndayakunda kugupfunyikira nyine kuko tumba nkariye umuntu mwana. Bakapfunyikira. Je ntacyo kukampfunyikira se ko nta kibazo. Nta kibazo rwose, sinabibonye se kari nzi. Harya ngo ubwo ngiye gukuramo simukadi. Akazigo ni keza nanjye. Kandi ahita ngaho umugore, reka urebe simukadi. Kandi ndahita ngaho umukozi. Ubundi kompite ngaho umugore. Koropa mani nk'umusaza. Nta kibazo, nta kibazo gusa. Nimero nayo ikindi ndabyishyuriramo. Ako se mani. Umva se? Yego. Waba umenze mani. Ako se. Umwe mu mwatsa bibona hano no gukinisha. Kandi yo ko utanye ibyo. Umva cyangwa yakira. Hereza nari. Akororo ry'abantu abantu baba hano. Guruka mwana ukarebera mu rugo nari bituri kumwe mutaha nta kibazo. Kigali ni byoroshye cyane. Asazi Kigali byose nta mikino baragukanga. Ariko ngo siho. Hari ukimbwira ngo sinkore ngo sindebe ngo ndebere ho murekare. Banze ndebe uno muzigo nguze makeya. Ndebe sha. Ya baba we. Ibi koko ni ibiki byawe uri gutunga? Mwana ni ukuri kumana, ibi ni ibiki, ibi ni ibikirimba yoko. Telefone ngira, telefone yanjye ngira, ndebera iki kintu karimo karampfunyikira. None ibi bintu narabyumvaga bivuga ngo baratubura, kandi ikigoryi wagira ngo cyari cyamuhamyaje, wagira ngo yari yamaze uzi kuko telefone yanjye, telefone yanjye none yanjye koko telefone nzongera kuyibona. Ariko ndagaca nigana yemeje ndagaca telefone yanjye ngiyi ndayigarukanye niyo muri ubundi irengere namubonye n'uw'ibyaro mwana w'ibyaro rwose bamwe bamutumiye n'itage ko abantu baba bavuye mu cyaro kuko baba bafite ubuturage bwinshi. Ubu se yabonaga ari telefone, ariko ubwenge ukabwira umuntu ngo ndagupfunyikira, ngo ngupfunyikira, ariko mwana yanjye abantu b'ibyaro mba nababonye nyine ndakuri.